mwanjye kwirirwa cyuti bakunze mu Mavu TV online ndise ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mwamaje kuba incuti sakadasohoka mukabitwereka mukoresheje uburyo bwo kwiyandikisha ku biganiro byacu cyangwa mbugiye bibasha kubageraho gatano kuri gatano kuri uyu incuro rero twongeye gusura Umuvuzigakondo kugira ngo tuganire nawe hari abantu benshi bagiye babidusaba yaba muri comments batugira bati muzongera musubire mu muganirize mugire ibyo mu mutubariza twagira ngo wongere wibwira abakurikiye Umuvu TV online ndo Umuvuzigakondo amazina yanjye akaba ari Habinshuti Jean Pierre nkuko ahari mukunze kujya mubibona abanyamakuru badusuye ngira ngo rero tukaba dukorera inyamirambo mu mujyi wa Kigali ugeze kuri 40 ahitwa Sezike tukaba tuvura indwara zitandukanye nyine nkuko hari turubuze kuzibasobanurira kandi zigakira mu gihe gitoya yego abantu bakunze gushidikanya cyane kukuba uvuga kuri umuvuzi gakondo akavuga batahubwo ni umupfumu nibyo birashoboka ko byajya gusa nabyo hari nkuko naho dutuye ngira ngo niko batwita kuko hari indwara zimwe tuvura nk'ubuvuzi bwa kizungu budashobora kuvura bikaba byatera nk'izo mpamvu rero urumva nk'iyo tuvuze ngo tugabanye urukundo rurenze cyangwa se ngo tuvura basazi batewe na za nyabingi cyangwa se abantu batagira santima badabasha gutera akabariro barazinzwe cyangwa se kuzingura nk'inzu ziterwamo na za nyabingi n'amahembe urumva nyine bihita bigaragaza ko turi nk'abapfumu ariko turabavuze gakondo oya usibye ko wenda mu Kinyarwanda batagiye bisa nkaho babifataga nk'umuco ariko ubu ngubu bikaba byarabaye kirazira ariko tubyize ukuri kabisa rwose uri umupfumu pe iyo turebye utuntu turi hano n'iki byose twagusubiye tatonu uri umupfumu iyi ni imiti usibye ko abantu bashobora kubibona mu buryo butandukanye cyangwa se bamwe bakabibona batabizi bakabibona nk'ibintu bishya ariko nibwira ko na kera no mu muco kera mu muco gakondo babikoreshaga ni imiti rero ni imiti y'impu ni imiti y'ibimera y'ibyatsi dukoresha ariko ifite ubushobozi bwo kuba yakiza izo ndwara nyine turi kuvuga zirimo izo zose twababwiye ndetse turi bubasobanurire turabavuze gakondo muri abavuze gakondo nibyo birumvikana nyirango noneho dutangire sinzi icyo uraheraho dutangire dusobanurira n'indwara kivura kugira ngo nabafite ubwo burwayi gusa unatwemerere niba bishoboka utubwire niba hari abo uvura bagakira barahari benshi usibye ko nko kubavuga kubatangaza umuntu akaba yabashyira habona ngira ngo ubundi byakagombye kuba ibanga rya muganga kuko no gufasha umuntu nawe ukamushyira habona bari ibindi ariko ari nk'abo tuvura hano muri karitsi aho dutuye babasazi barimo basenya inzu z'abantu cyangwa se bafite ibyo bibazo bindi turi kugenda tuvuga batewe na za nyabingi bagakira ngira ngo nk'abaturage bamwe hari barahari nabo mushobora no kuza kubabaza hari bakabibabwira twagiye rero no kugira ngo dusobanurire imiti iyi miti ifite ndi kubona uduhu tw'inzoka uduhu dutandukanye uratuyitubwira n'icyo ibi bintu biri hano bikoresha mpereye hari nko kuri izi impu muri kubona nk'izi impu muri kureba ngira ngo na kera hari ubu tuzifite ari impu ni nk'uruhu rw'inzoka nk'uko muri kubibona ariko na kera nabwo barabikoreshaga ngira ngo haraho abasoma bibiliya natwe dusoma bibiliya uko ngira ngo ibintu byinshi nimo tunabikura muzumva nk'aho Mose yamanitse inzoka abantu bayireba bagakira bari abantu b'imana bari kujya i Kanani ariko wakwibaza se kuki bakoresheje inzoka ni muri ubwo buryo nanjye rero mfite ahangaha izi mpu z'inzoka n'izindi mpu z'inyamaswa zindi zifite umumaro wo gukiza mu burwayi bumwe na bumwe buriya abaganga ba kizungu batajya babasha kuvura nk'urugero nk'abaterwa na za nyabingi n'amahembe cyangwa se abantu bohererezwa ibintu by'ibitega izi mpu hano dufite hano zimwe tujya tuzifashisha tukabasha kuvura abo bantu usibye n'ibyo gusa
ngira ngo wende ibyo nibijyanye n'abazimu na za nyabingi n'ibindi no gukuraho imandwa hari abantu kera bageraga ibintu byo kubandwa no guterekera n'ubu ngo biracyakorwa usibye ko bikorwa bitagishyizwe imbere cyane abantu bayobotse inzira yo gusenga ibyo bigatuma rero abantu bakiri batoya bafatwa na za mandwa na za nyabingi zikabatera imyako zikamera imikoshi ndetse n'uruzingo ntibamenye uburyo babyifatamo ariko abuyo babashije kugera iwacu kuko urumva ntibazi guterekera ntibazi ibyo kubandwa ntibazi guha bakurambera inzoga ntibazi kubaha amata ntacyo bazi gukora nta ndwo babisobanukiwe hano rero barahagera bagahitamo icyo dushobora kubafasha niba bashaka kugira ngo baterekereza amandwa ziwabo ibyo twabibafasha bakajya batanga inzoga bagatanga amata bagatanga n'inzoga ariko iyo avuze ati ngeza amandwa sinzi ishaka zitazankurikirana hano tuzimukuraho akigendera akaryama neza nizongere kumukura nihongere kuryama ngamere nkwaguye mu mwobo cyangwa se ngo warare ameze nkuru utagizwa ameze nkugenda mu mashyamba ahitamo icyo ashaka hano akaza tukakimukorera ndetse byaba ngombwa tukanamutsirika ku buryo zamandwa n'uzazohereza zitazabasha kumugeraho umuntu aribaza muri iryo cupa harimo umusaraba wawushyize mute uyu ni umuti nanjye nawuhawe n'abasaza kugira ngo njye mwifashisha uburyo bawushyizemo nanjye ntago ushobora kubimbaza ngo byagenze gute icyo nzi icyo ukora gusa icyo bikora hano nzi ko ari umuti twifashisha muri ubwo buryo muri ibyo by'imbaraga muri ibyo by'abazimu by'amahembe cyangwa se umuntu wawe yagiye cyangwa se kwakugabanya urukundo rurenze ibyo byose tubikoreye hano kuri iri cupa n'umusaraba ndetse n'iri hembe hano uretse umusaraba turabona hejuru hariho agapapuro kanditseho amazina ayo mazina yo ngo nayiki aya mazina nyine ari kuri iri hembe aha hari mihembe aha hari ihembe nubwo wenda mutabasha kuribona neza iri ni hembe ryo hano rero ni ukuvuga ngo aya mazina ariho hano murayabona ni ukuvuga ngo ni igihe wa muntu yagiye yahukanye atari urugo cyangwa se atari inshingano z'urugo ni umugore yiboneye undi musore asize abana asize umugabo kandi umugabo aracyamushaka yazanye amazina ye hano ni amazina ye dukoreraho kuko umugani w'ikinyarwanda uravuga ngo izina ni ryo muntu izina baryita umuntu akivuka yamara gukura akaryigiraho akaribatirizwaho akarikoreraho akazi ndetse yanabura yanapfuye cyangwa se yanapfa bakavuga bati runaka yapfuye izina rero nicyo rimaze izina rero hano nicyo tuba dushaka iyo umuntu arizanye akavuga ati umugabo wanjye yagiye yitwa gutya umuti tuwukorera ahangaha wa muntu akagaruka wari ugikomeje kutubwira indwara zimwe nari mwuvura harimo kugarura uwahukanye niho wari ugeze aha ndavuga ngo kugarura uwahukanye ubwo ni kimwe no guhuza batandukanye noneho ubwo nkagera kuvuga ngo kugabanya urukundo rurenze abantu babyibaza gute hari ibyo bita amubu hari bakavuga ngo umuntu yasaze ngo yakunze umuntu ngo ntabasha kurya ntabasha gusinzira ariko ibyo bibazo bikunze kugira abantu benshi kandi banakuze cyangwa se batoye icyo gihe rero iyo ufite icyo kibazo ukaba utabasha gusinzira utabasha kuryama utabonye wa wundi wakora akazi ukumva wa wundi uramushaka wamubona agenda ukamukurikirana ibyo nabyo ni rwa rukundo ruba rurenze nyine ngira ngo hari nari ndi kuvuga ngo nk'abazingiwe kunda cyangwa se abantu bazinzwe ku bindi bintu ugasanga uti akazi ndagakora hakavaho nasubira ku kazi nkongera hakavaho najya gucuruza nabwo ati biranze birongeye ntibishoboka abo rero bazinzwe cyangwa se wajya kugurisha n'amazu n'imirima uti ibintu byanjye ntibigenda abo bose bigaragara ko bafite ikibazo nyine baraza hano tukabafasha tukazingura bya bintu byabo byaba ari akazi byaba ari imikorere byaba ari urugo ndetse n'ibindi bagakira neza bikavaho ubundi se ubuvuzi gakondo ubukomora ubuvuzi gakondo mbukomora ni ukuvuga ngo hari ikintu bita gucisha ngira ngo ni ijambo ry'ikinyarwanda hari abantu bose hari bakagombye kumenya icyambere ibi ngibi narabyize mbyigishijwe n'abavuzi gakondo b'abasaza babizi babimenyereye noneho maze no kubyiga noneho bamwe baranabindaga barabimpa ubu hari ibyo bampaye nka bino nk'ubu urabona nk'ibi navuga ngo ihembe ngo kugarura umuntu wahukanye n'iki imyaka yanjye ni mikeya ntabwo ari myinshi cyane ariko mfite abasaza bafite imyaka nka 85 bafite za 70 n'ingahe muri Congo no muri Uganda ndetse no mu Rwanda mbasha kujyayo mbese si n'icyo gusa wambaza ngo uru ruhu urungana rurukiye cyangwa se narukura hehe ntabwo napfa kurubona ibyo nyine ni nk'uko warumbaje uruti ubikura hehe wabikomoye hehe ibyo mbihabwa n'aba basaza nyine babimazemo igihe bashaje noneho nkaza tukagira ikintu kimeze nk'ubufatanye ngiye nkakorera inahangana no bakorera iyo ariko bivuze ko icyo nakenera cyose ngenda nkakizana tukakifashisha hano kandi kigafasha abantu hanyuma noneho
abumva bafite ibibazo bagusange hehe eh ngira ngo nkuko natangiye mbivuga dukorera mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ugeze kuri 40 ahitwa Sezike aho ku musigi tuhageze naho ngaho dukorera sinicyo gusa dufite numero za telefone abakoresha MTN ni 0783 983 1195 noneho abakoresha Airtel Tigo nabo ni 0782 88 16 22 77 sinicyo gusa bashobora no kudusanga kuri Facebook ujyaho gusa ukandikaho ngwinukire vuba vuba uhita utubona ukabona ibiganiro byacu abantu twabashije gufasha batangaho ubuhamya za comment abantu badushimira byose ubasha kubibona ngira ngo naho ngaho hari ntago umuntu ashobora kuyoba telefone yacu ihoraho murakoze amakuru yayo ko tugusanze hano nitwe mwiza ninde Valerie aba ndi umwe mu baturanyi ba Habinshuti Jean Pierre nkabambe ahanga mumaranye igihe kingana iki se wowe yewe tumaranye igihe kinini kuko ndi umuturanyi hano yaje nahahansanga gye mpamaze imyaka 26 mu buvuzi bwiwe gakondo ndi umwe wo kubihamya ko nawe hari icyo yankoreye kigaragaza nyine ubuvuzi bwe ko bufite hari abantu usanga bavuga ati abantu bita bavuzi gakondo ni abateka mutwe bo kugira ngo barye abantu amafaranga abo bantu wowe ubyumva ute kuri ibyo buriya kereka iyo mutabonanye ku kibazo waba ufite kugira ngo abe yagikozeho ubibone nawe ko yagikozeho ariko abantu bose bazi ko ngo aba bavuzi bagihanga ari abapfumu ari abateka mutwe ariko buryo ufite ikibazo ukamugana waba wa mugana mubwira indwara ufite nuko bimeze akakuvura ntago hamwe tumuteka mutwe kandi wabonaga ikibazo wari ufite cyamaze gukemuka wowe se ko mumva mumaranye igihe kinini n'uyu muvuzi gakondo Habinshuti Jean Pierre nta bantu waba warigeze wumva mu matwi yayo cyangwa bagusanga hano bati turamushaka yaturiye amafaranga tubeshya ko yazatuvura ntiyatuvura hari abantu benshi bagendaga kuko jyewe mba ndi ruguru hari ku muhanda baza babaza uwo muvuzi baza bazira ku izina rye benshi nk'abayobora bambaje ati umuntu bita Habinshuti Jean Pierre natuye hariya mugende mu nyure hariya gutya murahagera hanahana ariko abantu bose bagendaga bazaga barwaye bari bafite mu maboko narabarebaga abari bayi bose nta numwe ndaza numva avuga ngo yangiriye nabi buryo na gutya ariko hari na benshi bazaga bashimira nkuko jyewe hari abantu batatu baje gushimira baje kumushimira ko yabavuriye umuntu kuko natwe ubu ngubu turimo turategura ku buryo kugira ngo byibura tuzaze kumushimira kuko uwo mwana yari afite ikibazo ariko tutazi uwakimuteye ariko yaramutuburiye nkuko rero mubibona kuri kamera y'Umuvu TV online turi kumwe na Nyirahabineza Gertrude ni president w'abavuzi gakondo mu Rwanda ndakuvuze rwose hanyuma rero suhuza abadukurikiye muri kano kanya iminsi myinshi nanjye nishimiye kongera kukubona meruka rwose uri mu gihome ariko nishimiye kongera kukubona turi kumwe mu biganiro uza kutubaza aho ubuvuzi gakondo bugeze aho uyu munsi buhagaze ni ukuri kandi bumeze neza cyane bumeze neza abavuzi gakondo baravura aho bari hirya no hino ubushakashatsi baracyabukora kuri iyi ndwara y'icyorezo cya COVID-19 aricyo kiduhanga kituraje ishinga nta muti murabona imiti twashyize muri nirida irimo gukorerwa ubushakashatsi kandi ni ikigo cyiza kidufasha hari umwe munigize kumva mu kiganiro sindi uvuga amazina ariko wenda ushobora kuba warabyumvishijeho nawe byagaragaye ko ngo avuga ati jewe umuti ndawufite ntutarwarakabije Alexi kuko bose mba mbafite aragira ati umuti ndawufite nawe ndawufite atuwa COVID-19 ndawufite gusa birashoboka ko yaba awufite ahubwo nuko tutazi aho yaba yaranyuze kugira ngo upime ariko ni ukuri kandi turabahanga ku buvuzi gakondo nawe ndamusuhuje cyane aherere niba ari butumve ni umuntu ufite jardin botanique afite imirima y'imiti myinshi cyane twaramusuye afite za artemisia zifite rwose ariko
ntabwo imiti ye ndumva itarajya muri laboratwari ibashe gupimwa hari uburyo nyine umuntu kubera ko ikintu abaye yamina yumva ko acyumva akabivuga rwose ku maguru yumva ati kiravura kiravura izi ndwara kirakoreba ariko ntabwo imiti irapimwa nabandi bose barayifite barayigaragaza bati niba tuvura indwara z'imyanya y'ubuhumekero ntizishobora kuvura COVID-19 kubera ko bavuga bati uburyo itera umuriro imiti y'umuriro irahari itera umusonga itera impyiko itera kumva umuntu yacitse intege akaye ibihabi gafungana ntibibashe gufunctiona ibyo byose rero bikatwereka ko dushobora kuba twayivura ariko ubuvuzi gakondo uyu munsi wa none buhagaze neza harimo nyine no guhora ku bukangurambaga usibye imitsi tutabasha guhura turatinya ukavuga se ndajya mu ntara ndajya guhura n'abavuzi gakondo ese nzira ndi bunyuremo ni hehe ubu ni guma mu rugo nubwo baturekuye tukagendamo mu buryo kugira ngo dukore ariko turatinya tinya no gukora uri menge birumvikana agapfukamunwa ntikava ku munwa uratinya uti no kugendagenda mu twabaye dusa nk'abantu turakoreraho turi turakoreraho turi kereka nk'uwaba ashaka ibyangombwa ashobora kuza kuri ofisi yacu ashobora kuduhamagara nimero zacu barazifite ikindi bakomeza kumva bakomeza gukurikiza amabwiriza twashyizeho ndetse duhabwa na Minisiteri y'ubuzima yo kuba batakura ibyinyo bataca ibirimi batabyaza ibibahuza n'inyamara maraso ntabwo tubyemerewe tuvura umuntu wavuye kwa muganga wananiranywe ufite urodonansi zigaragaza iyo ndwara yakurikiranywagaho bamuvura bikanga ya ni nabyo rero tushaka kukubazaho ni nacyo cyatumye tuza kukureba hari amakuru umwe y'abavuzi gakondo dufite hari nk'umuvuzi gakondo mu majyaruguru muri za gicumbi mu minsi ishize byagaragaye ko hari umuntu wapfiriwe mu rugo hari amakuru umwe aramenye se ni umuvuzi gakondo ubundi biba bimeze biteye bimebaye nk'ibyo mutanga izihe nama mu buryo ukuri ntabwo twamumenye kuko twumvise ari umuntu tutazi ariko bavuga yuko uwo murwaye yaje aramucumbikira arahagwa nabisomye ku museke aza kuhasiga ubuzima we wakurikiranwaga ari urwaye mu by'ukuri turabafite abavuzi gakondo banze kwibaruza tudafite muri sisiteme byibura birashoboka kutavura urupfu yewe birashoboka ko wanagira utya amabwiriza ashyirwaho ushobora kutana burya turi abantu ariko nanone ukavuga ute se mu by'ukuri uyu muntu ashobora kwakira umurwayi azi neza yuko nta byangombwa afite bimwemerera kuvura buryo yivura risk zose ugomba kuzirengera ariko nanone ukavuga uti hari zigomba kundengera hari ingingo igomba kundengera oya hari abantu kwa muganga kandi ntago turumva babafunze ni cya cyangombwa ni wa muntu uri muri ntuza yacu muri mashini tuzi ko yabaruwe wakagari umurenge akarere umudugudu tukaba tuzi ngo tuyeho ngaho umuyobozi w'akarere akaba muzi ndetse n'inzego z'ubuzima ubu turi kugenda tugirana imikoranire abakuri ubuzima mu turere bakaba bafite urwo rutonde rw'abo bantu mu by'ukuri birababaje kuba umuntu umubwira uti gerageza wibaruze utunga ibyangombwa hari ubwo bikurengera ubuzima bw'abantu ntabwo ari ubwo gukinisha kandi burya uravura ariko ntiwavura urupfu wa muntu ashobora kuza ukimwakira hari umudambu byabayeho Kicukiro acyakira umuntu wa muntu ahese ashira mu mwuka yitura hasi ba inzego z'umutekano zirahagera aragenda ashyikirizwa ribu itipi irabikurikirana baza gusanga afite ibyangombwa baza gukurikirana amakuru ko umuntu yarakihagera nanjye barampamagara mbabwira uko amakuru nayahawe mbaza umuyobozi wawe uhegereye nawe yahise anyaruka aragenda agerayo baramurekuye ariko se nta cyangombwa ufite nta karita ufite nta certificate ufite nta cyangombwa kikwemerera kuri umuvuzi gakondo nta myirondoro yawe dufite nta fotokopi iranga muntu yawe tugira ngo by'ukuri urabarwa nk'iki turabuza abantu kujyana imiti mu masoko mu masoko umuti wagiye kuzuba wabaye uburozi umuti wazungujwe mu muhanda wabaye uburozi umuti ni ikibazo gikomeye abantu kumva biragoye ariko gake gake nzi ko bizagenda biza gake gake abandi ugasanga baracinda saga abandi ugasanga barakura ibyinyo abandi ugasanga baraca ibirimi abandi bagashaka gukuramo utudupira tw'abagore two kuringaniza imbyaro family planning ugasanga barakura ibintu bitatu reba nta makaruma dufite y'uwo mwanya ntabwo dufite ubushobozi bwo kuba twafotera umuntu ikinya ngo tubage tudode ariko nukura ibyo byinyo umuntu akava urabigenza gute kandi ariya menyo biriya bintu bitangwa n'ibyinyo ni plastiki zavamo rya ryinyo uwo mwana rero aba akurana ibihanga ibyo rero nyaboneka rwose abakuri ubuzima mu turere twabasaba ubufasha kujya badufasha
hakabaho imikoranire myiza ku bakuri ubuvuzi gakondo mu turere ndetse no mu mirenge turabafite inzego ziduhagarariye abo bavuzi gakondo tukagira tukagaragara mu ruhando rw'imiyoborere myiza mu ruhando rw'intore mu ruhando rw'umuvuzi gakondo z'icyerekezo cyahova naho agana ubu biratangaje kuba muri COVID-19 natwe twarakoze turi yegeranya ubu dufite urutonde rwose rwatangiye kuba ruri gutegurwa na nirida dufite abapartners badufasha n'abashimiye cyane aho bari hose dufite Ines Ruhengeri dufite Kaminuza y'u Rwanda dufite nirida kigo cy'ubushakashatsi kizwi rwose baradufasha mu mahugurwa mu bushakashatsi ko bukene nuko bwije dufite abantu benshi babonye amarezilita ku miti yabo banyakarundi nyakarundi afite umuti bitarubaga ntare warakurikiranye urasuzumwa buri kimwe cyose na n'uyu munsi aracyakurikirana kugira ngo uwo muti rwose ujye ku isoko ry'amahanga ubu byarasohotse ibyangombwa arabifite avura inzoka za mibe ku buryo rwose byemewe mu by'ukuri hari uburyo umuntu atekereza none akabaga ati ndashaka gukira byihuse ariko bicishe mu nzira nyazo bizaba byiza kurushaho uvuga utese inzira nanyuramo ni iyihe wegere ubuyobozi bukwegereye wegere n'ubuzima mu karere wegere n'ubuzima mu bavuzi gakondo barahari mu karere mu mirenge turabafite wankenera ukampamagara nimero yanjye nayibahandaza kuyibaka ariko tugakora tukagira imikorere myiza tukagendera ku mabwiriza Minisiteri y'ubuzima iduha urugero rwiza ituba hafi iradufasha rwose ku buryo batubwira bati inzira mwakanyuzemo ni iyi kandi tuzi neza yuko n'itegeko ryacu rigiye gusohoka mu minsi iraza kuza turaritegereje ku buryo tuzagira itegeko riturengere naho ubuvuzi gakondo ndakwizeza ko bumeze neza uyu munsi wa none hanyuma hari bamwe mu bavuzi gakondo tuganira bakavuga ko bavura indwara iz'umwuka imyuka mibi bashobora kwirukana ku bantu abapfumu byo ntabwo byaba atari byo akaba ari ubundi buryo bwo gushaka indamu buriya nta kintu na kimwe kidashobora guteza indamu ahantu nahamwe utabibona buryo muri serivisi zose usanga buri muntu wese ashaka indamu ndonke zihuse kandi burya zibwihukiyeho yirasa umuhanga iyo wihuse cyane birakugora bisaba kugenda gake mu bavuze gakondo naho ntitwababuramo barimo umuntu aragenda cyangwa agahomba ati nyamara wajya hariya ashobora kugira icyo kandi turabafite bavura bien bavura umubwira uti njyewe ndwaje umwana igihuba akagikubita umuti kigatumuka igihuba ni ikintu kihorihori kiza kikagwamo bamukubitaho umuti kikazamuka ati mfite umwana warwaye urugonga umwana atarigeze abyibuha agahera hasi ntagende akaba yicaye yarazingamye dufite abahanga cyane b'abakecuru b'abasaza bari aho hasi mu byaro bakivura dufite abantu bavura indwara z'ibisebe hari n'abashobora kuvura ibisazi ibisazi turabafite bavura abazimu abantu basaze abantu bari abakurambere ntabwo tubanga ntabwo tubanga nubwo tuvurisha gakondo igaragara y'ibimera ariko n'abakurambere bacu ntitwabarika hari ababasha kubakoresha banze kurekura yego abamisiyoneri hari uburyo bazanye nyine umwaduko w'abazungu wazanye byinshi nanjye ibyo njya nyemera ariko nanone tutirengagije abakurambere bacu nibo badutoza umuco kugira ngo tube tugifite ubwo bumuntu ntabwo nabwo twabirengagize ariko nanone ugasanga wenda hariho nk'abavuga bati njyewe ndi umupfumu mu by'ukuri umupfumu hari inzira nawe anyuramo twe icyo tureba cyane 99% ni gakondo ivurisha ibimera ibikomoka ku nyamaswa ubutaka ndetse n'amazi ibyo nibyo dushingiyeho uyu munsi nibyo nshingiyeho n'abavuzi gakondo nibyo bashingiyeho ariko tukagira n'abandi bavurisha abakurambere babo aribo bantu bitwa abapfumu umuntu akagira ngo agiye kuraguza akagenda yububa mu by'ukuri umupfumu ntabwo yakagombye kuba umuvuzi ariko ashobora kuba umuvuzi kubera ko avurisha bya bimera n'ibikomoka ku nyamaswa n'amazi ahubwo wa mupfumu akagira ipfunwe ryo kuvuga ati ngende umupfumu akibwira ko niyita umupfumu baramwambura bwa buvuzi gakondo yavurishaga bw'ibimera oya n'ababyumva baze kubikurikira neza nuvuga ngo abapfumu ni berure bavuga ko ari abapfumu yego ariko no kuvura niba babishoboye nabyo babikore nuvuga ngo rero wa mupfumu we icyo akora ni ukureba ejo hazaza cyangwa hahise akaba yakubwira ati ndabona urwaye ibi abahanuzi n'abahanuzi ndabona uzavurwa n'ibi ndabona uzavurirwa ndabona uterwa n'ibyo kwa nyogosenge ndabona waratewe naso ndabona kwiba kw'abana bawe ari karandi ibyo bintu ntabwo umupfumu ubundi avura
nu kureba hazaza arapfumura gatobora kareba imbere hazaza rero ashora ko afite za mpane byiri akaba ati ngiye we ndabiragura reka bari ko mbivuga ndabyerekwa ubwo buhanuzi mbutange noneho ariko noneho ntange n'insinzi y'ibyo bintu ari wo wa muti akaba ahita hinduka kuba umuvuzi gakondo uvurisha ibimera ibikomoka ku butaka amazi n'inyamaswa ariko nanone ugasanga umuntu avuga ariko rero ndabona uri umupfumu ndi buri umuhanuzi ko kufite ibyo yerekwa ibyo uvuga bikagaragara nge ndumva nta cyagutera ipfunwe muri ibyo bintu igituma rero abenshi bisha nanone harimo abescro akaza kakubwira ati ngiye bibina bigukorera tugira ibintu by'ibirego byinshi cyane ntabwo umupfumu ajya kwitangaza makuru ngo aragurire kwitangaza makuru kinyuguri cyakubitirwaga aho cyabugenewe ariko ugasanga umuntu ati agakanga akarekereka abakuru nibakanga abakuru bagira aho bagira indaro zabo ntabwo baterura ngo bazane hano ku mubavu ngo ugaragaze ukuntu uragura ngo ucane umuriro utera abantu ubwoba ngo bikuba bicike reka da mupfumu yabaga ari umuntu utuje umuntu yabaga ari umuntu utuje yabaga ari umuntu ufite indaro y'abazimube yabaga afite aho aterekerera aho hirya ikambere iyo nyuma yabaga afite ahantu abo bazimube niba ari igihe cyo kubandwa agatumira abo bantu baza kumufasha kubandwa izo mandwa zabo bakaziterekerera bakazibandirwa nyine bakabandisha abantu kwiyurebye ubupfumu bw'uyu munsi n'ubwesukuru cyane nta bupfumu wari wabona umuntu uragurira undi kuri telefoni utwo twumba tw'abazungu se baradushaka ntabwo abakurambere bakora hano utwuma tw'abazungu abakurambere n'abakurambere bakorera hariya hantu kandi muvugana arayivu bafite uburyo bahamagarwa bafite uburyo baganirizwa noneho ugasanga umuntu ati njyewe ati ndareba akabanza akoresha psychology ku buryo areba ati ibyo ari byose tebonetse ni umuntu wize ugitunga kukivuga aba yakubonye nawe abenshi barimo baranizereka bazi kwesukuruka mu buryo bworoheje tugenda uzana ihene ugenda uzana inka ugenda uyibagire mu mugezi ugenda ujye kuyiroha urayiroha gute se ku manywa y'ihangu urajya gukarabira hari mu muhanda mu mayira atatu birashoboka kuri telefoni ntabwo bishoboka icyo gihe yabonye utari mu bishobora ufite ubwoba arakubwira tuyanzane ndajya kubikora nyaboneka niba ufite izo mbaraga ufite abo bakurambere ariwe basigiye uwo mwuga basigiye uwo murimo bikoreshe mu buryo bukwiriye butari mu bwesuko ubikoreshe mu buryo nyamara mugira ngo abakurambere bacu ntibariho bariho kandi bizajya bibagiraho ingaruka uzarye amafaranga y'umuntu umubeshya hariho n'abafite abandi bajya kukunekesha bagashaka amakuru yaho uwo muntu yaturutse mpaka bakamenya bakagira akantu bamubwiraho rero nababwira ngo mukomere ku mwuga wanyu mukomere ku mpano zanyu mwasigiwe n'ababyeyi mwarazwe n'abakurambere banyu muzikoreshe mu buryo bukwiriye mugabanye ubwesukuro muticira umurimo bawufite kandi bawukora neza burya ngo umukobwa umwe agatukisha bose urakandagira ahantu hose wakandagira hariya bati hari abapfumu wakandagira hari abapfumu ibyo bintu bigatuma n'uwari ukabyizeye abivaho kera nta muntu nta mupfumu wajyaga ku karubanda ngo aragurire kuri kaburimbo bajyaga ahantu hirya ku misozi najyaga ndeba hari umupfumu wabaga hariya sofiya yajyaga hejuru ku gasozi umukecuru nari muto baravuga ngo iyo uzamutse ukagerayo shangara kuvura ugakira no kuri kaburimbo uburyo ushobora no kwinjira ahangaha kuri kaburimbo ugasanga ngo harimo umupfumu ubundi umupfumu baramugenderaga bagatega imisozi bakamanuka indi bakazamuka indi kandi turabafite barahari bavura pe ijana ku ijana tuba tunabazi bavura rero bavuze gakondo nshuti zanjye basangira ngendo nimugerageze mwimike ukuri mukore nk'abafite icyerekezo mukore nk'abafite intumbero muvurishe gakondo ibyo bimera mubitegure neza nk'uko twahuguwe na Nirida twahuguwe na Ines Ruhengeri mubikoreshe neza ayo mazi bikomoka ku nyamaswa ubutaka muvure by'ukuri iyo uvura neza nubwo waba utuye hehe bagusangayo nubwo waba uri Rusizi hasi bagusangayo iyo ukoresha ukuri iyo uvura neza abantu barizana rero nimukore bukinyamwuga mukurikiza amabwiriza mwirinde ibyabaruha mwirinde ibyabashyira mu kaga mwirinde ibyabakururira kugira ngo umuntu agwe iwawe amaraso y'umuntu ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye cyane rero nabashishikariza rwose ko baba abanyamwuga bakanisubiraho ndetse n'uwo mubona ko ari ubwesukuru akoresha mukamutungira agatoki mukatubwira muti nyaboneka rwose uriya muntu turabona atwicira umwuga turabafite rwose bavura kandi barangire akaza akarangira undi aturiya muntu aravura undi akatangira undi buhamya ati akamurangira ati nyamara uzajye hari uriya muntu aravura uzajye Bugesera uzajye Kibungo uzajye Kirehe uzajye
Musanze aba bavuzi gakondo bagira amayeriko barahari rwose kandi bavura ntago twakwirengagiza abakurambere bacu ahubwo uburyo bakoreshwa uburyo bubikoreshwa nibyo bintu usanga bitubera amayobera ugasanga abantu benshi baratwita bituma batwita andi mazina bya birozi bya bisambu kubera iki ryatera bwoba washora gufata amabuye ugacana simba vuga amazina umuriro ni waka hano wewe waje kwivuzura bifata uti karabagukubisa igipindi cy'ubwoba umvise umuntu wigeze wiherera aragenda gakubita amayoga agira ati mu bishangara namabanga menye bari hangana afata gati yacomeka mu nzu undi nawe akicara muri salati ndi kuvugana n'abakuru nibo vura vura live akurebe wowe uri kuvura arebe ko ibyo uvuga koko ari ukuri arebe ko ubwo buhanuzi ubufite nurangiza ufata ubwo buhanuzi bwawe bw'abakurambere none huzaneho na gakondo y'ibimere ifati reka tugushimire cyane kandi ku mwanya mwiza waduhaye murakoze cyane nange ndabashimiye kandi ndabakunda.